ingamba dufata twaya tugira igihe tubisuzuma tukagira uwo tubibaza kuri buri rwego. Ni ukuvuga ngo buri rwego buri wese afite ibyo akwiye kuba yabazwa, naho ubundi tuzaba bo kujya twisubiramo buri munsi ukisubiramo. Kutagira ingaruka rero ku muntu wakoze ikintu kibi biri umuntu yabireba ku buryo bwinshi. N'igikorwa umuntu yagukoreye wowe ari umuntu mwasezeranye ngo umwishyure, niba n'uwaje no guhinga mu murima wawe, niba ari n'uwaje kukubakira n'inzu, niba ari n'uwaje kugira gute, njye nibwira ko twari dukwiye kugira umuco wo kugira ngo niba twapatanye kunyubakira inzu mfite uko nyishaka, wari ukwiye kwemera kuyikora kandi ukayikora nka kwa kundi nyishaka. Bitari ibyo dukwiye kugirana ikibazo cyo kukwishyura. Ntabwo nkwiye kukwishyurira ko wankoreye ibintu bitari byo. Ni ukuvuga ngo hari consequence, harekwiye kuba hari ingaruka kuri wowe kucyo uvana muri bya bikorwa bitajyanye n'ibyo wari wasezeranye gukora. Ariko ni ukuvuga ngo bituruka ku mpande ebyiri, bituruka no ku washakaga ngo ugire icyo umukorera, binaturuka noneho no ku wagikoze, niba bumva agaciro ko gukora ibintu uko bikwiye kuba bikora. Naho ubundi nuza ukankorera ikintu nabi nifuza nkorere neza ku buryo busobanutse, nkaza nkakwishyura ukagenda, nta mpamvu n'undi utazamukorera nabi nk'uko, kuko nta ingaruka bigufiteho. Wowe wabonye amafaranga yawe niba ari wakoreraga amafaranga. Ariko twe dukwiye kuba tubaza umuntu impamvu atubahirije inshingano uko byari bikwiye. Ntitube noneho sosiyete igiye kujya yemera ikije icyo ari cyo cyose, icyo baguhaye cyose ukemera naho uri bukishyurire. Ikintu cy'agaciro, ikintu cya karite, ikintu cyo kunoza ibintu, ikintu cyo gukora ibintu neza, ntabwo ari gifite ingaruka nyinshi ku mitekerereze no ku cyifuzo abantu baba bifuza kugeraho. Mu kanya ubwo nari nsohotse hano, nigeze gusohoka hanze, mpura n'umuntu mbona asuherewe ameze nabi, ndamubaza nti niki? Ati ndarwaye. Niki? Ati nziza ibyo twaraye turiye nijoro. Food poisoning. Ngiye kubaza ati abantu bashize bati hari nk'abantu 50 cyangwa se bagiye kugera mu 100 bariho batwara mu hospital. Ubwo n'uwarwaye n'uwafashwe bishobora kuba byarangiriyeho. Njye nkwiye gusubira inyuma nkabaza ibintu warayimpaye ni ibiki? Ikindi n'uwamukodesheje ntabwo naguhaye amafaranga utabanje gusobanura impamvu wagaburiye abantu ibyo utagomba kubagaburira. Kuko nimuhaguruka aha mukihanagura ukabona gusa murimo agafata imodoka yakigendera, then igituma, kuko food poisoning ni umwanda, ni ibintu bitafite isuku, nicyo kibazo. Ni ukuvuga ngo nimuhaguruka aha buri wese agafata imodoka mukigendera, ntihagire ubaza uwatanze iyo serivisi itanoze impamvu ejo utazagaruka hano akabiguha ni ukubera iki? Kuko niba ubyemera kuki atabiguha? Niba ubyemera ukabyishyurira kuki atabiguha?
kuko wenda nibyo bimworohera, kuko ibyo ngibyo nibyo yaba yasakumiye gusa wenda bitamuvunnye atishyuriye anything akaza akabiguha. Ariko icyo bivugira ubu kirimo aspects nyinshi, niko abantu bataramenyera gukora neza niko bakora. Umuntu akora uko abonye, uwo babikoreye akakira ibyo abonye. Sometimes ibyo ku buryo buhenze, ariko noneho nta nubwo buhenze ku buryo bw'amafaranga gusa, buhenze no ku buzima. Ni activity yari yose, ni yaba ari ijyanye n'iby'imari, ni yaba ijyanye impamvu bitanoga ni iki, impamvu umuntu atayibazwa ni iki? Kuko abayobozi noneho batorwa, njye nagutorera kuzuza inshingano, quality y'akazi ukora. Ndetse waba inshingano utarayujuje cyangwa udakora neza, ubutaha rwose sinshobora kureba, icyo gihe nshakisha ahandi. Icyo gihe nibwo abantu bagira responsibility, ntibagira icyo babazwa bakagikora, ejo ugasanga cyakozwe. Iyo bifite ingaruka, consequence, bigomba kugira consequence. Ariko ubu twabaye community iri aho, ahubwo ibabarira abantu gukora nabi byagizeho ingaruka. Ntushobora gutera imbere ato. Usanga umuntu rwose wagize ibyago, bakuvuze barya, byagenze bityo. Sympathizing, urababarira wakoze nabi, community akaba ari kuhinduka. Kujya ku ruhande rw'uwakoze nabi, icyo gihe ibyo dusarura ni ibi ngibi. Dusarura guhora uvuga ukavuga, ubwenge nyine abantu barabufite, bazi icyo bagomba gukora. Iyo twaje hano buri wese atanga ibitekerezo byiza cyane, bimwe birananditse, ariko icyo dusarura kirava muri ya mico, muri ya character yacu nka individuals, ariko yacu even nka society. Iyo ubaye society itanenga, society igomba kunenga, umuntu agomba kunenga. Unenga ufite icyo ushaka, kigomba kuba gifite urwego kigezeho runaka. Ugomba kunenga. Iyo utanenga, bakugaburira n'ibyo kurya birimo food poisoning, ukabirya ukarwara, bakagushyira mu hospital, ukabyuka ukagenda, ejo undi akakongera ibindi, kubera ko niko bishaka. Precise. Bigera rero no mu bindi bikorwa ibyo ari byo byose. Njya nsoma newspapers iyo bagenda bavuga abantu bagenda bihagarika ku nzira, bagenda bacira hasi. Abo ngabo ntabwo babikora nijoro, ntibabikora ku manywa y'ihangu, izuba riva, abandi bari aho bagenda, ndetse bakamureba bakihitira bakagenda. Bakwiye kugira umubaza atari kura ibi ni ibiki, uruwa hehe wowe ukora ibintu nk'ibi. Naho iyo ariko bibaye bihinduka umuco, buri wese nuko ahageze acira hasi, acira agera atya, nuko society ikajyaho, ugasanga niko twabaye. No, somebody should stay on. Ntabwo uri kubigenda. Icyo rero hari ikintu abantu bajya bakonfuzinga, bajya bazanamo confusion, bisa no gutinya kubwira umuntu icyo mubonyemo kitari cyiza, gutinya kunenga.
hari impamvu nk'ebyiri nkeka zabyo. Utinya kunenga ni hari ubwo ngira ngo hari ubwo umuntu abigira kubera ko bifitemo inyungu, atanyumva nabi nkabura ikintu runaka nashakaga, ubwo warebye inyungu yawe utinya kunenga, wenda ikindi kitajyanye n'icyo. Icya kabiri ni nka protection, ni nkawe kwirinda, ariko nanjye ejo bazamvuga iki, so ntabwo ndi buvuge kanaka kugira ngo nanjye atazamvuga. So abantu bose bagahitamo rero kwibera batyo, sinzakuvuga nawe ntuzamvuge, ntuzambwire icyo, ntuzanenge sinzakunenga. Niko ikibi kigenda gikura, ni mu nyungu cyangwa se ni mu bitekerezo no mu ngiro no mu mico mibi yo kugira ngo uti kariya kantu nanjye nshobora kuzagakora kubera inyungu ngashaka muzo, simuvuga nawe atazamvuga. Ariko ikiba sacrificed aho ngaho nicyo kinini cyane, ni intere za buri wese, ni igihugu. Igihugu niho kiviramo kubona ibibazo nk'ibyo cyacu cyo cyabonye. Tolerance y'ikibi, tolerance y'ikibi ifite uko ipimwa. Tolerance bavuga ni nkuvuga ngo wihanganira amakosa umuntu yakoze, ariko harimo kugira ngo ahinduke. Ni ukuvuga ngo hagomba kubamo na effort yo kugira ngo ahinduke. Ntabwo ari tolerance gusa bisa nko kucyemera. Ayo macakubiri mwumva duhora tuvuga buri munsi, ingengabitekerezo ya jenoside, abantu birirwa bayiganira nk'ikintu cyo kuganira. Niba uyizeho umuntu, niba umuziho ibitekerezo nk'ibyo, umubwire ujye kubinyura iruhande, kubera ko ingaruka zabyo ntizigaruka kuri wa wundi gusa ubifite, zigaruka kuri buri wese. Ingaruka zabyo zijya ku gihugu cyose. Iyo ugenda usiba imihanda, usiba imingoti, ingaruka ntabwo ari wowe gusa we wabyirengagije. Ingaruka ni twese, n'uri mu birometero 200 bimugeraho. Ngira ngo tubyumvise dutyo byafasha, ariko cyane ndashaka kugaruka ku kintu cy'ingaruka. Agomba kubaho ingaruka. Ndabivugira hano mu bayobozi, tuvuge nk'ikintu kijyanye na za ruswa, ibintu bya corruption muri rusange. Mu minsi yashize ngira ngo byagiye biba ko hari n'abayobozi twagiye dusaba kwegura mu turere n'ahandi, ndetse bamwe bakurikiranyeho ibyaha n'ubu ubutabera bugomba gukurikirana. Njye numva atari ikintu gikwiye gukorwa rimwe gusa, ni ikintu kizajya gihora kiriho, kuko ntabwo umuntu mu nyungu ze azajya zivanga n'inyungu za public z'igihugu cyose, ngo afate inyungu za public z'igihugu cyose azigirize. There must be consequence, hagomba kuba ingaruka. Kandi abayobozi mwebwe nimwe mugomba gutuma izo ngaruka zibaho. Iyo atari mwe bigarutse ahubwo.
abayobozi impamvu mwahoze muvuga ibintu bitajya mu bikorwa nicyo ngicyo nta ngaruka z'ibyo bakora nabi nta n'imbaraga bafite zo kugira ngo abo bayobora bakora nabi bibagireho ingaruka bose bakicecekera icyo ndumva kuri jye nta kukinyura uruhande hagomba kuba consequences hagomba kuba ingaruka kuko buri umuhanda cyangwa ahantu hatakorewe imirwanyasuri hafite agace birimo ako gace gafite ukayobora impamvu hatagira umubaza impamvu bidakorwa no kubera buri gace k'u Rwanda gafite uko kayobowe guhera hejuru kugera hasi niba ari n'umuntu wishwe mu murenge runaka akajya aho akaborera mu rugo abantu bari aho binyurira ku muryango hakwiye kugira ubazwa ati impamvu ntawabivuze ni ukubera iki we bagiye barimbura famire yose ahantu murinyuriraho ku muhanda muragenda gusa ntagire yaba n'umuyobozi yaba n'iki ntagire ubibazwa ngo uvuge atari ko ibi ko byarabaye hashira icyumweru ntawe urabivuga ntawabibonye ugomba kuba ufite responsibility ugomba kubisobanura there must be consequence nihataba ingaruka bizakomeza hakwiye kugira ubibazwa muri minisiteri mu karere ahantu ari hose iyo ikibazo cyabaye muri minisiteri minisitiri akwiye kubibazwa n'abafite ababibaza ntabwo bavuga ngo simbizi niba utabizi ukora iki muri iyo minisiteri akwiye kuba impamvu akwiye kuba ibisobanuro naho nihataba ibisobanuro ejo niko bizakorwa ejo niko bizakorwa twese tukabyemera dutyo twenda tukaba igihugu buri wese yicecekera umwe agakora bimworoheye bitamuvunnye akirondereza bitamufiteho bimufitiye inyungu gusa nuko akagarukiraho abantu bironderezamo iki abantu bironderezamo iki ni isabune ngo nijya hariya ninyagirwa irayenga niki abantu barahaguruka bagakora kandi icyiza cy'ubuyobozi iyo utabushaka ntubujyamo hari abo bashyiramo umugozi bakamukurura bakamushyira mu buyobozi nagira ngo hajyemo uwabitoranyije kujyamo utabishatse ntawe ugushyiramo umugozi ngo gukurura ariko niba wagiyemo jyamo ufite impamvu ugiye mu buyobozi jyamo wuzuze inshingano zijyanye n'ubuyobozi nutazuzuza hakwiye kubaho consequences hakwiye kubaho ingaruka za mbere wari ukwiye kuba uzigezwaho n'abo witwa ngo uyobora niba abanyarwanda bankundiraga ngo bemere nyine bazibaza abayobozi ariko kugira ngo abayoborwa nabo nyine bashobore kugira ingaruka ku babayobora nuko nk'umuturage nawe ugomba kumva ko hari inshingano ufite ni magirirane ni ibintu byuzuzanya kuri ibyo bya corruption rero biracyahari umutungo mu bibazo dufite hangaha
abantu bagiye basuzuma ikibazo cy'amikoro, ikibazo cy'amafaranga, ntabwo ari cyo nagira icya mbere, ntabwo ari cyo cya mbere. Hari aho amafaranga ari, hari aho amikoro ari aho ndetse yicaye akora ubusa, iyo batayakozemo ngo bayatware, yicaye akora ubusa. Ntabwo ntitukifashishe ngo turi abakene. Abakene niho bavugaga ejo, abakene ni mu mutwe, kuko hari amafaranga muri izo za CDC mwavugaga n'ahandi na hehe, amafaranga arahari. Uvuga ko ari make kubera ko ari ibyo utekereza, uratekereza ukabona ushaka imihanda myiza, ukabona ushaka iki n'iki, noneho wagereranya n'ahari ukumva ari make. Ariko si ko ukwiye kuba ubireba, kuko n'ujya mu rugendo rurerure atangiza intambwe imwe. Niyo rero ibikorwa byaba bikeneye amafaranga menshi, mu by'ukuri wahera no kuri make. Icyangombwa ni ukuba uri muri iyo nzira yo kugera kuri ibyo bikorwa. N'ayo make yarakwiye kuba akoreshwa agashira, noneho bagasigara bati twabuze ayandi, dore ibindi aho bigeze. Niyo yaba ari umuhanda w'ibirometero 100 washaka gukora, ukoze metero imwe, kilometero 100 ugakora kilometero imwe, uri mu nzira ubwo wateye intambwe. Ejo uzasigara ushaka indi kilometero kugira ngo uzirangize zose. Ngira ngo rero musabe ko twazabyitaho, kandi noneho nk'uko umuntu umwe yigeze gusaba, nanjye numvaga nshaka gusaba ko mu nama y'ubutaha ntituzaze ngo dusubire mu biganiro nk'ibi ngibi twahoze, ahubwo tuzaze buri wese yateguye kwerekana mu gice cye intambwe yateye kuva uyu munsi kugera iki gihe tuzasubira muri iyo nama ye. Ubwo icyo gihe kuri buri rwego rukwiye kuzerekana ibyagiye bigerwaho, ariko bizashoboka ari uko twagiye tubikurikirana kandi dufite intego. Uvuga uti ndaha, ejo ndashaka kuba ndaha, ejo ndashaka kuba ndaha, bigapimwa, bikabarwa, bikavugwa, bikumvikana. Ngira ngo reka no kubatesha kujya kwakira food poisoning. Ariko nizeye ko dushobora gukora ku buryo tutajya tuyibona tukabona ibyiza. Murakoze. Komezemo. Hagarare tugiye kuririmba indirimbo.